Umunyamakuru Bobo Rwanda wakoreraga Isibo TV, cyane cyane wamenyekanye mu kiganiro The Choice Live, yasezeye kuri iyi televiziyo ku itariki ya 1 Gicurasi 2026. Umunyamakuru Bobo nibwo yanditse ibaruwa isezera akazi, hanyuma akanabigaragaza ku mbuga nkoranyambaga ziwe, ndetse bikanatungura abatari bake, cyane yuko yari amaze igihe kirenga imyaka 4 akora kuri iyi televiziyo cyangwa se kuri iki gitangazamakuru, ndetse bikaba no mu bintu byanatunguye abatari bake, cyane cyane abo bari bamaze kwigarurirwa n'imitima y'umugabo, cyane ko yari amaze kwigarurira imitima ya benshi. Babu Rwanda wagaragaje ndetse akanadekarara ko agiye gukora igitangazamakuru cye gishyashya cyitwa Ruwa Rwanda, bikaba biri no mu bintu byishimiwe n'abatari bake, cyane cyane ko bamwe na bamwe n'ubundi bafite imikorere yo kwishakamo ibisubizo banatangaje ndetse bakanamubwira yuko rwose biba byiza burya mu buzima iyo utangiye kwikorera, kabike nubwo wahera hasi hanyuma ukagenda uzamuka buhoro buhoro, ariko wikorera ntabwo ari kimwe no gukorera abandi, kuko umunsi umwe baraguhinduka bikarangira bya bindi byose wabakoreye bihindutse zeru. Babu Rwanda hanyuma ahita ajya gutangira chaîne ya YouTube yitwa Ruwa Rwanda. Gusa n'ubundi biravugwa yuko afite kampani yitwa Ruwa Rwanda, nubwo tutaramenya neza icyo iyi Muri ubu buzima busanzwe, kenshi na kenshi mu bantu batandukanye bagiye bakora umwuga w'itangazamakuru, bamwe na bamwe bagiye batangira bakorera abandi, cyane cyane bagenzi babo n'ubundi bahuriye mu gisata cy'itangazamakuru. Gusa nyuma yaho bamara kubaka urwego cyangwa se ubushobozi, bikarangira n'ubundi nabo batangiye ibitangazamakuru byabo. N'uyu Babu Rwanda rero akaba yagaragaje urugero rwiza rw'umuntu wakoreye abandi, gusa uyu munsi wa none akaba yatangiye gukora ibye, kuko ubwo yatangiraga Ruwa Rwanda n'ubundi yatumiye abasitari batandukanye, kubera yuko iyi chaîne ya YouTube ye n'ubundi hatangiye video ya mbere agaragaye yari kumwe na Muyango. N'ubundi uyu akaba yaramenyekanye cyane muri showbiz nyarwanda, kuko ari n'umuhosta ndetse umaze kubaka urwego ndetse unafite izina rikomeye mu gihugu. Biri no mu bintu byanatumye n'ubundi iyi chaîne ya YouTube ya Ruwa Rwanda n'ubundi y'uyu nguyu Babu Rwanda inamenyekana ndetse igakundwa n'abatari bake, kuko iyi video yagiyeho bwa mbere imaze kurebwa n'abantu barenga 100,000. Nyuma yaho n'ubundi yashyizeho video zitandukanye n'ubundi zirimo nko kuba yaratunguwe n'ubundi n'ibyamamare nyarwanda byiganjemo abakinnyi ba sinema ndetse n'abahanzi batandukanye, bamwereka ko bamwishimiye ndetse banamwakiye. Ruwa Rwanda ifite intego zo guteza imbere showbiz nyarwanda by'umwihariko, cyane cyane hibandwa ku bahanzi batandukanye mu kuzamura impano zitandukanye, hatarimo guhangana cyangwa se kwiratana cyangwa se ubwiyemezi n'ibindi bitandukanye. Bikagaragaza neza ko Ruwa Rwanda ifite intego zo kuzamura abahanzi nyarwanda, ikazamura amazina mato akagera ku ruhando mpuzamahanga, cyane cyane hirya no hino mu gihugu akamenyekana ndetse akazamura impano, hanyuma n'abahanzi banini bakagira uruvugiro, bakagira aho baza gutangira ibitekerezo ndetse bakanagaragaza kariyeri zabo aho zigeze.